Nze nkunda inana. Inana indi ndirimbo nkunda ni indirimbo yitwa Amashu. Indi ndirimbo nkunda ni indirimbo yitwa Faster. Indi ndirimbo nkunda ni Amashimwe, ni nyinshi. Reka tubifurize ibihe byiza mwe mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi. Uyu munsi ninjiye muri ubu buryo kubera inkuru y'akababaro y'umubyeyi wa Chris Easy witabye Imana nje ngo tuvugeho. Ni inkuru yashengushe abatari bake, abakunda umuziki wa Chris Easy ndetse n'abamukunda by'umwihariko, tutibagiwe na Chris Easy ubwe kubera ko nawe yabitangaje. Inkuru dukesha inyarwanda.com ivuga ko umubyeyi wa Chris Easy yitabye Imana. Banditse bati umubyeyi w'umuririmbyi Rukundo Christian wamamaye nka Chris Easy mu muziki yitabye Imana kuri wa gatatu tariki 13 Kamena 2025. Chris Easy yanditse kuri konte ya Instagram agaragaza agahinda yatewe n'urupfu rw'umubyeyi we ati mubyeyi igihe ni cyari iki. Junior Giti urebera inyungu za Chris Easy yabwiye inyarwanda ko ari inkuru y'incamugongo mu muryango kuko umubyeyi bari bamaze ibyumweru 2 bamuvuza bizeye ko azakira. Yavuze ko yitabye Imana mu gihe twari twahawe transfer yo kujya kumuvuriza mu bitaro bya CHUK. Mu bihe bitandukanye umubyeyi yagaragaje gushyigikira umuhungu we Chris Easy, ndetse uyu muhanzi yavuze ko mama we yamubereye inkingi ikomeye mu gukomera mu rugendo rwe. Reka dukomeze twihanganishe umuryango we kandi tubwire umubyeyi we tuti ruhukira mu mahoro. Gusa kubera ko ageze mu ruganda rw'ibyegeranyo, reka tugutembereze gato mu buzima bwa Chris Easy mu rugendo rwe kugira ngo umenye uburyo umubyeyi we yamubaye hafi muri byose. Hagati aho ngaho tuguhaye ikaze. Amazina yanjye nge nitwa Journaliste Thierry. Murakaza neza mu muryango mugari wa Kadamu TV. Bahaye ikaze mu kumenya amateka ya Chris Easy ndetse n'urugendo rwe mu muziki. Ikaze. Ubundi amazina y'inyakuri ni Nsengiyumva Rukundo Christian, akaba yaramamaye nka Chris Easy. Yabonye izuba ku itariki 27 Gashyantare mu mwaka wa 2001. Chris Easy ni umwana wa gatandatu mu bana batandatu, nkuko mu kinyarwanda babivuga ni bucura. Akiri umwana yari umuhanga cyane ndetse akaba yarifuzaga kumenya igifaransa nka papa w'umubyara kubera ko papa we yarazi igifaransa rwose, bityo akumva azasigarana umurage wa se wo kumenya igifaransa. Gusa ntibyaje kumuhira cyangwa se ngo bimugendekere neza kubera ko igihe yararakora ikizamini gisoza umwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye, papa we yitabye Imana, bityo aza gukora ikizamini papa we ari muri morugo. Gusa ntibyamubujije gutsinda kubera ko n'ubundi yazanye amanota meza. Ushobora kwibaza uti ni gute impano ya Chris Easy yagaragaye? Ubundi byatangiye afite imyaka 2 ubwo umuryango we wari wagiye kwizihiza isabukuru ye y'amavuko. Ubundi Chris Easy agafata isahani akayidongaho ifoke ikaza kumeneka. Mama we mu burakari bwinshi yazamuye ukuboko ngo amukubite, naho papa we agufatira mu kirere aramubwira ati ndekera umwana nabibonye azaba umuhanzi. Chris Easy yatangiye kwinjira mu muziki mu mwaka w'ibihumbi 2015 ubwo yigaga mu mwaka w'amashuri yisumbuye umwaka wa mbere. Ni ibintu bitashimishije mama we ndetse ashaka no kumuhagarika. Icyo gihe yagiye kugisha inama ubuyobozi bw'ikigo yigagaho. Icyo gihe Chris Easy yabasezeranyije ko azakora umuziki ndetse akajya yiga kandi byose akabikora neza cyane. N'ubundi niko byagenze kubera ko isezerano yabahaye yaje kuryuzuza. Hanyuma uri kwibaza uti ni gute impano ya Chris Easy yamenyekanye? Chris Easy yaje kumenya ko hari amarushanwa y'abanyempano, ubundi yaka mama we 5,000 byo kwiyandikisha. Mama we ntiyabanje kubyumva ariko nyuma yaje kubyemera bitewe nuko umuhungu we yakomeje kumuhatira kumwishyura ayo mafaranga. Ubundi Chris Easy ariyandikisha. Akimara kwiyandikisha kuri ayo mafaranga 5,000, mama we yamuhaye itike y'ibihumbi 2 ubundi yitabira mu marushanwa.
bwa mbere agitangira cyangwa se akinjira kuri stage byabanje kwanga, ubundi umujaji amuha amahirwe ya kabiri yo kongera kwisubiraho kubera ko yari afite ubwoba rwose. Nyuma yisubiyeho ubundi abikora neza cyane ndetse aza no kuyatsinda, atsindira ibihumbi 350 na telefoni yahawe na MTN. Si ibyo gusa kandi kubera ko icyo gihe yahise yishyurirwa ishuri ryamwigishije gutunganya amashusho, ndetse kuri ubu ngubu rwose akaba ari umuproducer mwiza. Byaje kuba akarusho mu mwaka wa 2021 ubwo yinjiye muri Giti Business Group, kampani ifasha abahanzi bakizamuka ndetse n'abasobanuzi ba filime, akaba ari kampani ya Junior Giti. Kuva icyo gihe yahise ava ku njyana ya rap maze atangira gukora indirimbo zigezweho. Kuri ubu ngubu akunzwe n'abatari bake ndetse aracyakomeje kugaragarizwa urukundo n'abatari bake. Chris Easy yakoze indirimbo zakunzwe harimo nk'iyitwa Sekoma, Inana, Amashu, Edeni ndetse n'iyaheruka gukora yitwa Samborera, nayo ikomeje guca ibintu hano ku mbuga nkoranyambaga. Kenshi na kenshi mu ndirimbo ze yibanda ku tuntu tw'abana, ariko we yatangaje ko ahera ku bana ubundi akaza no kugera ku bantu bakuru, bityo buri wese akisanga mu cyiciro cy'indirimbo ye. Ngayo nguko ibyerekeranye na Chris Easy, umusitari, umuhanzi ndetse n'icyamamare mu Rwanda tuzi. Ni kenshi wajyaga umwibazaho byinshi, ariko reka twizere ko usobanukiwe. Niba hari icyo washimye wabitubwira muri comment, reka tuhahurire ubundi utubwire. Amazina yanjye nk'ibisanzwe nitwa Journalist Thierry. Mukomeze mugire byiza, turabakunda cyane. Imana ibarinde. Hasta la vista.